Twumva tuguwe neza iyo ageze kwa Munyakarama, kuko ndabona mu muhogo habaye hasa nk'ahabubera. Urakoze. Gasinzira ati wakiriwe kandi twakuvuniye akanyota, bamaze kugusasira indava, ahasigaye urashobora kuganira, baguhaye umwanya naho ijambo ryo wajurizanye. Umwanya nawo wawe urakaza. Munyakarama, urakabyare. Urakabyara uzagije. Urakabyara inshuti yanje. Tubanze gushima ikaze, dushimye indava washashe, dushimye intebe waduteze n'ijambo duhaye, turashimye cyane. Ubundi kandi iyo kabyare dutanze, twarashonje kwa Gasinzira, dusonza inzara tutokwimara kwa Gasinzira. Iyo iba inzara y'inka, kwa Gasinzira zirahari. Iyo iba inzara y'ibigori, kwa Gasinzira birahari, n'inzara y'amafaranga kwa Gasinzira birahari. Ariko dusonza inzara tutokwimara twenyine, twomarwa n'undi muryango. Tumaze gusonza turatekereza, twibukirage ba data na ba sogokuru basize rivuga ngo nitwasonza inzara ntikatwice, kandi ntitukibe, kandi ntitukaje munsi y'inzira. Badusigira imiryango, mu bo badusigiye badusigira Munyakarama. Dusubiye muri ayo mateka, turabivugana, turabiganira, turavuga ngo twohereze umuntu kwa Munyakarama aze kumutura ino nzara, buno bukene, atumara inzara. Turamwohereza, araza, arashika iwawe, uramwakira, umufata nk'amata y'abashitsi, uramuzimana, akuganirira ijambo ry'ubukene ry'inzara dufite. Amaze kurikuganirira, uramubwira uti genda uryame, tuzabivuga ejo mu gitondo. Abana ba Munyakarama ntibahari bose, bamwe bagiye mu nka, abandi bagiye mu mirima. Nibagaruka turaza kubivuga nijoro, tuzaguheza igisubizo ejo. Araryama, ngo buce mu gatondo muramuhamagara. Mushitse, Munyakarama aravuga ati iyo nzara ugenda ubwire Gasinzira ngo iyo nzara nzoyimara, ntiyoza kuntakira ngo musubizeyo gutyo, sindi uwo gutakirwa ngo asubirane y'inzara. Araza, ashitse kwa Gasinzira turishima cyane, tumererwa neza. Tugira inka Gaju, turayikinga, tuyishyiraho amata, turavuga tuti tuyijane kwa Munyakarama, kuko umugeni baza bamusabisha inka, naho inka igasabishwa inzoga. Araza, amaze gushika uramwakira nk'uko uwo mwakiriye asanga irembo ryuguruwe, wacaniye inka, uyihitiza mu zindi. Muraganira, akubwira ikimugenza, kuko azanye Gaju nko kuza gusaba nk'ituro ry'ijambo wavuze. Arakubwira tuyiragirire ku nzira, nuyigira urubanza uzoruce, nusonza uzoyirye. Azana amata nk'aya muduhaye, arayishitsa, urayishikira, arataha. Bukeye nanone ya nzara n'ituro twari tujanye, ariko inzara yo irahari. Dusaba umunsi wo kuzaza tuzana inyana zayo za Gaju n'abarumuna bayo, ngo tuze dukiranuke, kuko ari wewe data, ugabure ukwize. Kera bagaza bavuga ngo nimba bidakwiriye ngo urye wenyine, ariko ibyo twabikuyemo, ntawe uzi urya ngo yime umwana, ahubwo wewe wowe urara umwana akarya. Uremera, turacanisha iyo nzoga, urayakira, uduheza umunsi, ni wowe uyu nguyu. Gasinzira atumira abakwe, atumira abishwa, atumira inshuti n'abavandimwe. Aba bicaye runo ruhande rwa Gasinzira nabo yatumiye bo kuza kumva aho ugabura nk'umubyeyi, naho tugushikiriza inyana za Gaju. None ga ikitugenza none muri iki gitondo, watwakiriye neza kuko watwakiriye mbere, niko uhora, si ubwa mbere kandi si ubwa kabiri. Waduhaye icyicaro, uduhaye ijambo, none ikintu tuje gukora, uduheze umwanya tuvuge uwo munani. Nitumara ugabura ukwize, ahasigaye usabwe ubyare. Nuko gasinzira, nawe urakabyara. Urakabyara uzibushe. Urakabyara uzagije. Nuko kagira Imana, nshuti yanje. Ubundi kandi ni kurya nyine bavuze ngo abatambyi ba neza ngo batamba bakurikirana. Gasinzira, uteruye ijambo, uravuga uti twe twaje hano mu rugo rwa Munyakarama, utariko kandi twabaye twicayeho twebwe turi imuhira, uti turasonza. Gasinzira amaze gusonza, utariko kwa Gasinzira asonza inzara atokwimara wenyine, atariko aratekereza, aravuga ngo iwiwe inzara yindi ari amafaranga, ari ibigori, ati n'ibindi byose iyo ngiyo Gasinzira arabifite, utariko inzara afite abona kuko atoyimara, aravuga ati iyi nzara noyimarwa na Munyakarama. Ati kandi iyo nzara mfite ni ukuza gusabayo agakiza, ni ukuza gusabayo umuriro waka. Uravuga uti inka zose zihaba, atariko kandi uti agakiza twaje dushaka wa muriro kugira ngo ushobore kuducanira. Nuko nshuti yanje, uti none nyuma twicaye tigasinzira afata umwana aramwohereza, amujyana kwa Munyakarama, aramubwira tugende uje kwa Munyakarama, uje kuza kumutura iyi nzara, ugende uze kuza kumubwira, kuko uyu munsi wa none ndibuka iragi rya basogokuru n'abasogokuruza, kuko bavuze bati niwasonza uzagenda uzoje kwa Munyakarama. Uti wa mwana amaze kuza, ageze hariya kwa Munyakarama, Munyakarama yaramwakiriye. Utamaze kumwakira, uti ndetse yamufashe nyine nk'amata y'abashitsi, uti amucanira indaro, ubundi kandi aramuzimana, uti ndetse amuhereza n'amata y'inka. Nuko kagira Imana, nshuti yanje, ariko wa mwana aramubwira ati ndaje nsaba je gusaba agakiza, je gusaba umuriro waka. Munyakarama nawe aramubwira ati banza ugende uryame, ejo mu gatondo nzagusubiza, kuko wasanze abana ba Munyakarama bose batari ahangaha, bamwe bagiye mu biraro, abandi bagiye mu mirima, abandi uti barazindutse, ariko kandi mbategereje uyu munsi kuko bashobora kuza, kandi ejo nzaguha igisubizo. Nuko nshuti yanje, kabyare kaboneke. Uteragenda araryama, turamusasira neza, yamusasiye indava, uti ntiyamusasiye n'ikirago, kuko ikirago kigira n'imibyimba, umuntu azaryama ugasa n'uwakubiswe imikuri, ariko ngo aze kuza kubyuka akabyukana nyine iyo mikuru, atariko amusasira indava. Kwa kundi bavuzaga ati ndetse reka mwicaze no ku ntebe nziza, ya yindi ngo yifoteye, ndetse ngo inafobagana, ndetse ngo itaja kuza kumurya no muri foie. Uti araryama arasinzira. Amaze gusinzira, bukeye mu gitondo aramubwira ati mwana, yigira hano hino, gira nkubwira amakuru yanje. Uti ico waje gusaba kirahari, ugende ubwire Gasinzira yitse umutima mu nda. Uti nuko umwana arahaguruka araza, ageze kwa Gasinzira, amaze kutubwira amakuru, uti Gasinzira yumva akanyamuneza, yumva nawe afite ibitwenge, aravuga ati ibyo ni byiza, ariko kandi ibiriho ati inka zisabishwa inzoga, naho umuntu azasabishwa inka. Utagize gaju, amaze kugira gaju arayikinga, ngo amare kuyikinga ayihereza abana, ati bana, ngaho nimuyijane mugende muje kwa Munyakarama. Uti ndetse ayishiraho n'amata nk'aya ngaya. Ataraza, amaze gushika hariya kwa Munyakarama, yaturutse ku irembo aravuga ati ngaho ni nimukure mu mwugariro mu irembo. Munyakarama naramusubiza ati iwiwe irembo rihora rikinguye, ati ntabwo azayugarira hariya, kuko abategereje umwanya n'umwanya, kuko Gasinzira ashobora kuza. Kandi akinjira, agashika bakicarana. Nuko kagira Imana nshuti yanje araza ngo yinjire, avuga ati: "Nimuyihe igicaniro." Munyakarama nawe aramusubiza ati: "Kirasanzwe, ntabwo gicaza, gihora gicika iteka ryose, gihora gicumbye." Nuko kagira Imana nshuti yanje kabyare kaboneke, uti azana amata nk'ayanga, yamushikiriza Gaju, aramubwira ati: "Ngiyi Gaju, uzoyiragirire ku nzira." N'inka yanje gasinzira, n'inka y'inkoma murundi, nukenuka uzoyitunge, kandi niwagira nyine urubanza uzoyicisha urubanza, ariko ntukazayipfane kandi uyifite. Uti nuko atora inzira. Amaze gutora inzira, mu gitondo aramuherekeza, nawe arataha. Amaze gutaha, asubiye iwe muhira, akigerayo nanone Gasinzira aravuga ati: "Nanone ni kwa kundiga, ndacari kwa kundi ko wa musambira cari wa waya, nanone ndacari ko ngerageza kugira ngo ndagenda ngeneje kwa Munyakarama, ije kuza kumutura inzara." Nuko nshuti yanje kabyare kaboneka utaraza, asaba umunsi, uti: "Mumpereze umunsi kugira ngo tuzokiranuke." Uti: "None ni wowe uyu munsi muhaye mubona twicaye hano, ni umunsi twahawe na Munyakarama, tukaba twaje dufite barumuna ba Gaju, tukaba dufite inyana za Gaju, tukaba tuje kuzizana kugira ngo Munyakarama." Uti ni kurya kera ndetse bazaga bavuga ngo nuko ngo ubudakwiriye burya umwe nawe ntiyoba nka kwa kundi ntiyorya ngo yime umwana. Uti ariko izo twazanye nanone zose, Munyakarama niwe mukuru, agomba kugabura kandi agakwiza. Rero kugira ngo ducungure umwanya, tureke gutinda kuri aya magambo, icyakora iyo Munyakarama ahaganira n'Agasinzira, arashaka ngo bagumize baganire cyane, kuko ibyiza ni byinshi cyane. None Gasinzira, wowe n'aba bantu bose bicaye hano, nabo Munyakarama yatumiye, arababwira ati: "Yemwe, Gasinzira araza kurara hano muri uru rugo, none muze kuza kumva ibiganiro byiwe." None mubona abantu bari aha ngaha, ni kurya bavuzaga ngo inyambo zimurikwa bukeye. Ahasigaye ngaho tumurikira izo nyambo, muzimara kuzitumurikira, nuko ga uzibwire aba bana ba Munyakarama bari aha ngaha nabo kugira ngo bashobore kuzumva. Uravuga, uraramutse, natwe tukaba tugushimiye, tukaba tugutambiye, tukaba tugukengurukiye, kandi ngo tuzanaguheraho ijambo ryiza n'ijana ry'urukundo. Ahasigaye nuko nawe usabwa ubyare. Urakabyara. Ko turavuga tubanguka, kera byagaza bihekera muri ibi by'imifomoro, ariko turacazanaga na za Bibiliya zirajamwo n'indirimbo, nico gituma ibintu bigenda bibisikanya. Uyu ni umuco wacu, turava mu muco tuje mu bindi kandi bimara umwanya. Rero Gasinzira, twaje tuzanye umunani nkuko twabivuze. Uwo munani twazanye, uwo twageneye umwana, uwo twazanye kwa Munyakarama ngo udukirizeho nk'umubyeyi, twazanye nk'10. Izo nk'10 nizo twazanye ngo tuziguhe, uzigabure, ukwize. Ahasigaye natwe tuzokuburira, tuzokuburana, tuzokuvuga aho utari n'aho uri. Ahasigaye ugira Imana, nka kwa kundi kera twagaza turirimba ngo Abanyakarama ngo bagira Imana. N'ubu ngubu baracyayifite, kandi nyine niko nabivuze, uti ibintu byose bigenda bikubima kugenda bigana nyine biganisha ku bindi. Ijambo rihari, uti ni mu kandi kanya turazana na za Bibiliya, ndetse ndagira ngo nizo zabanjije mbere y'ibindi byose, mbere y'ibindi biganiro. Twazibonye kandi nazo twazishimye. None Gasinzira, uwo munani wazaniye Munyakarama, Munyakarama arawushimye. Uragahora ushima. Uragahora ushima. Nanone ni kwa kundi ntitugumiriza gusa n'abantu nyine baguma gutinda kuri aya magambo. Ibintu byose, yaravuze rushinga na rushinga bwoko, niba aza kuvuga ati muza muvuga amaratibu, kandi uzaba muvuga nyine umuntu ariko avuga akarasa ku ntego. Urabona, kuko kera abantu bazaga bama gutinda cyane nkuko ubivuze. Uriko urabona noneho turiko turabona n'akayoga kari ahangaha ni keza, ntigashobora gusindisha, ahubwo abantu basinda umunezero, ndetse bazana n'amazi meza. Ndiko ndabona noneho yahereye no ku birenge nka cyagiye noneho ndetse. Cya Iburahimu yavugaga ati: "Nimwinjire mu nzugira, ndetse gira bahere n'utuzigira mwoge n'ibirenge." Noneho ahasigaye, Munyakarama yamaze gushima uwo munani, kandi uwo munani uko yawushimye, nawe aravuga ati ntiyorya wenyine kugira ngo yikubane, ariko aravuga ati: "Nanje ngiye kuza gukura gamwe yanje hasigaye." Umwana nawe ntagenda gutya mu nzira ngo asohoka agenda ntacyo afite. Nawe akaba yemeye yakuyemo umunani we, wakuyemo inka z'igitwi, akuyemo inka ziwe zirindwi. Ahasigaye ngaho nawe wirongoranye. Urakoze. Gasinzira yaje kwa Munyakarama aza gusaba agakiza, kandi avuga ati: "Mfite umukamyi ariko simfite umukamisha." None wa mukamyi waje kuza gusabira ngaho umugaragarize Munyakarama nawe kugira ngo ashobore kumubona. Urakoze. Urakoze cyane. Yego, murakoze, ibyo ni byiza. Ibi ni byo twagiye tubona tugeze ino. Twe twabaga tuzira rimwe twese, ariko abagiye buryasaza niko baza bavuga. Burya wari wavuze mbere, niko iri iwacu, ariko bize neza babana uko agasinzira ntibasi. Mubabwire bihute kugira ngo tubanguke, umukamyi agiye kuza. Nawe uhamagare umukamisha bahurire hano, natwe turashaka ngo tubone ko agasinzira ibintu byose bimwe byihuta, siko baze bombi kandi bihute bazire rimwe. Harimwo umukamyi waje usabirwa. Reka nsabe babiri bari ku ruhande n'abandi babiri bari ku ruhande, mwegere imbere, mutere intambwe zibiri muza imbere. Mwaje mufite gushidikanya, ni ngaho mutarimwo umukamyi. Nimuzamure inkoni kugira ngo muramutse abantu, nimumara muje mu byicaro zabagenewe. Nimuzamure inkoni muramutse abantu, nimubampera amashi menshi cyane. Nimuje mu byicaro byanyu aho mwabigenewe. Reka nsabe Espoir na Bonheur mutere intambwe zibiri namwe muza imbere. Urakoze cyane. Umukamyi, tera intambwe zibiri kugira ngo uze imbere nawe. Urakoze cyane. Uwo niwe Bonheur, umusore muremure w'uruhanga rwuzuye ubuhanga, niwe twaje gusabira none. Yitwa Bonheur Sebagabo. Mumubona none niwe waje kuvuka iwanyu none. Nimba mumwishimiye, nimumumpera amashi menshi cyane. Reka ngusabe usanga umubyeyi wawe hariya, namwe babereka aho mwicara kugira ngo dukomeze ibirori byacu. Murashobora kuja mu byicaro kugira ngo tubandanye dukomeza urubanza rwacu neza. Ariko kandi hariho n'ikindi cyasabwe, nabo niba bari hafi turaza kubazana kugira ngo twese urubanza rwacu rukomeze rumera neza. Ikadusetsa. Mu gihe twese tunaniwe, Mana we niwe igiseruka ikadusetsa. Mu gihe twese tunaniwe, niwe irabunguri. Iyo utaba mu ruhande rwacu, bari kutumira bunguri. Iyo utaba mu ruhande rwacu, bari kutumira bunguri. Iziraza unyuramo kudutabara n'ibihumbi, nujya uramira rwagukora, igihe kigeze urakora. Iziraza unyuramo. Siko azamuza amarira, imibabaro ishizeho. Imibabaro ishizeho, siko azamuza amarira, imibabaro ishizeho. Tera intambwe muza. Reka dusabe unergenda bakire umushyitsi wawe. Ati witonde cyane, hano iwacu si uko bigenda, ko ndabona waje n'amakambasi menshi cyane, ariko usa n'uwitonze tuvugane wawa. Nije musaza wiwe kandi nije ufite icumu ryo kumurinda kugira ngo muve imbere nuko tuvugana. Bonere nawe akaba yaburebeye mu gitondo cya kare, ati reka nkwereke mwana, warakoze cyane bofu. Bofu ni nkaho atanyuzwe, baracyari ko bavugana, ati n'ubundi ntiyanyuzwe kabisa, baracyari ko bavugana, ati aho ubona naracumukuye mu kumurinda ntihagire uzamukujana, ugomba kunkwiriza uno munsi. Ikiganiro kiracyarimo, ikiganiro ni ikiganiro kandi nta kiganiro kiza kiba gito. Ndibaza ko akaba amuvuye imbere, ati nguwo umushikire, amashi menshi cyane. Reka mbasabe mwegere hano, niho abantu benshi bababona kandi ni naho hagati. Musaza we ati reka bakujane twariye iby'abandi, muhagarara aho ngaho murebe mu bantu. Uyu munsi ni umunsi w'amateka, reka Bonere mugihura hariho ikimenyetso ugomba kugaragaza. Hariho ikimenyetso ugomba kugaragaza kuri uno munsi kugira ngo ibirori byacu bigire iko byitwa. Arene nagufashe iryo wuwa. Urazamura ukuboko kw'ibumoso, numara ushire muri sumba zose. Sumba zose nagusumbishije bose, tubivuga mu muryango ni wacu. None uno munsi amakuru abaye impamo, niyo mpamvu nyanshuti ubaye inshuti yanje koko, kandi nimumpeze amashi menshi cyane kuko bakoze. Reka dusabe bamushenge, namwe mwakoze cyane, murashobora gufata ibibanza kandi babampera amashi menshi cyane kubwo kudushikiriza umugeni wacu ku mwanya. Ariko kandi mumaze gukora icyo kimenyetso, uno munsi turi iwacu kwa Munyakarama. Nyanshuti urashobora kwerekana Bonere iwacu, mugende muramutse ababyeyi, ari wewe utugiye imbere kugira ngo werekane Bonere ahari bari bazi gusa amafoto, mumuherekeze. Murashobora kuva hasi kugira ngo turamutse abana. Uyu niwe Sebagabo nabazane kugira ngo mbagabire kuri uno munsi. Naramubabwiye kenshi, ariko uno munsi namubazaniye nguwo mumwikorereho. Amakuru yabaye impamo, tibikiriza amafoto, ariko nguwo uwo nababwiraga, kuko nahisemo mu buzima bwanje kuko tuzabana. Uyu munsi abo ni ba sokuru, harimo ba databukwe, harimo bakuru bacu. Ejo tutazoza gusitaranaho hano mu mujyi, ariko agomba kuzabona abantu akabamenya akanabaramutsa. Abo ni ababyeyi, n'ubundi abo ni ba mukecuru na ba muzehe. Ejo uzobaramutse ubabonye, ntukabatambukeho utabazi. Murakoze cyane. Bonere nawe ati reka nkujane mu rugo, muhere hariya. Nawe barakumvaga, hariho n'ababonye agafoto, ariko uno munsi barashobora kukuramutsa, barashobora no kukubaza amakuru. Abo harimo ba data wacu, harimo ba sobukwe, harimo ba sokuru. Ejo n'ejo bundi ntukavuga ngo ntiwababonye, ariko wabaramukije wabiboneye. Uwo ni we mwuzukuru n'umukazana mbazaniye mu rugo iwacu, kandi biragaragara ko mumwishimiye cyane. N'ejo n'ejo bundi ntimukamutambuke mumubonye, uwo ni we nahisemo ko tuzabana nawe. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Waramukije ba sokuru, harimo ba data, harimo ba mama, harimo ba kaka. Ejo n'ejo bundi ntukabaceho utabaramukije. Reka muhagarare hariya kugira ngo dukomeze umuhango wacu. Reka nsaba abafite impano kuko bamba hafi, abafite impano za Bonheur bazizane hano, inkoni n'isapu mubizane nizo dutangiriraho. Dusabe nyirabukwe na sebukwe wa Bonheur kuko boza. Reka tubasabe muze mwegere hano. Muhereze isapu, ni musaza na mukecuru muhagarare hariya, muze guhagarara hano nta kintu. Isapu. Muzehe dufatikanyije na Nyanshuti, navutse muri runo rugo ariko sinogenda ndatanze iyi impano. Reka bayigushikirize, bayifatire mu maboko yabo, bayigushikirize mu maboko. Nawe numara uyambare kuko ntitwagukora mu ruhanga, kuko ibyo wahanganye nabyo biraturuta. Urashobora kuyiyambika wenyine. Amashi menshi cyane araberewe umusaza. Hariho n'inkoni. Iyo nkoni irimo amategeko atatu, harimo iryo kwishimikiriza, harimo iyo gucisha imanza, ariko kandi dore waduciriye n'urubanza n'uno munsi, kandi izakomeza ikubere igikoresho uzakoresha mu buzima bwawe. Turagushimiye musaza, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Ariko kandi hariho n'umubyeyi wanyibarutse akangeza kuri uno munsi. Mabukwe sinagenda ntagushimiye kuri uno munsi, dufatikanyije na Nyanshuti. Kuba warabyaye ukageza Nyanshuti kuri uno munsi, ntitwagenda tutagushimiye. Icyo gipfunyika ni gito ariko ku mutima uri munini muri twebwe, tuzakomeza tugushimire. Reka babafate ifoto muri kumwe na muzehe. Iyo ni ifoto y'urwibutso rw'uno munsi kuko twashinze amateka akomeye cyane. Murakoze cyane. Ntimuje kure, muramba hafi, ndaza kubitiza mu wundi mwanya. Reka nsabe sebukwe wa Nyanshuti na nyirabukwe nabo mugere hano kugira ngo Nyanshuti abashe kubashimira kuri uno munsi. Abafite izo nkoni n'isapu namwe nimubizane. Urashobora guhagarara aho ngaho bakaza nta kibazo, baragusanga n'ubundi. Musange muzehe hariya. Reka ngusabe abafite izo mpano mubegere. Musaza sinagenda naje ndashimye kuba mwarabyaye Bonheur mukamugeza kuri uno munsi. Iyo ni isapi izagutwikira mu gihe cy'imvura n'igihe cy'izuba, ikazagufasha. Reka uyambare kuko ntitwagukora ku ruhanga, ntitwana. Nimumumpera amashi menshi cyane. Ariko kandi hariho n'inkoni. Inkoni irimo ibintu bitatu azishimikiriza akifashisha mu bihe bigoye, ubu bunyereri no guca imanza. Reka nayo bakwegere kandi bayikushikirize. Iyo nkoni izagufashe no guca imanza. Amashi menshi cyane. Hariho impano nageneye na mukecuru nawe kuri uno munsi. Reka bakwegere kugira ngo bayigushikirize n'ubundi muri ubwo bufatanye. Mabukwe warakoze, sinagenda ntagushimiye muri aka gapfunyika kangana gutya. Warakoze, Imana yo mu ijuru iguha umugisha kuba warabyaye ukageza Bonheur kuri uru rwego. Reka mwegere hariya kugira babafate ifoto imwe mwese. Mwegere muzehe, mwegere muzehe kugira ngo dukwifatishe ifoto imwe y'urwibutso y'uno munsi. Bonheur genda hirya, ego. Mwarakoze cyane, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Amashi menshi cyane. Ifoto ntiratoka. Murakoze cyane, reka musubire mu bibanza byanyu kandi murakoze. Bone na Nyanshuti, nimuza muhagarare hano. Hariho n'izindi mpano mwambwiye ko mutamwifuza gutanga kugezaho abantu. Reka ufite impano ya musore na musore yigire hano aze kugira ngo tubashe kubashimira. Uri mukuru wanje kandi koko warabigaragaje. Dore unantereye n'ipasi ngo arinjiye ubanza, ndagushimiye. Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha mwinshi cyane. Amashi menshi kuri uno munsi. Sokuru ise wa Benjamin, urashobora gushika. Sokuru ise wa Benjamin naze hano kugira ngo nawe tubashe kumushimira. Sokuru, kuri uno munsi twavuganye byinshi, waranansengeye ndabizi. Impanuro zawe n'ubwitonzi bwawe wantoje nibwo butumye ngera hano. Reka ngushimire mu ruhame rw'abantu kuko uri umuntu wo kwizerwa kandi ufite ijambo rinini cyane kuri jewe. Sinogera ntagushimiye, warakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Shanga Nyakirindo nawe naze. Shanga Nyakirindo hitegure na Gentille. Uri shangazi koko mutagira nyirasenga, ariko nje sinisenze, narakubonye ku mpanuro zawe n'umuco wantoje. Sinogera ntagushimiye, ndagushimiye ngo Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Gentille. Uwo yitwa Gentille, mushiki wacu dukunda cyane. Impanuro zawe n'ubugwaneza bwawe titwogenda tutagushimiye kuri uno munsi. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha ku byo wakoze byose. Famille Major, Famille Major, Famille Major, abamuserukira turababwira kuko mubabwire kuko twamushimiye kandi imirimo yiwe yagaragaye n'ubu iracavuga. Kuba tugeze kuri uno munsi harimo ikomeye cyane, tukaba tumushimiye mu ruhame rw'abantu. Imana imuha umugisha. Nadia, Madame Nadia, urashobora gushika hano. Uri umuntu w'inshuti yanje cyane, sinagenda ntagushimiye kuko ibyo wakoze birakomeye cyane kandi sinagenda ntagushimiye. Imana iguha umugisha. Famille Rukeba, Famille Rukeba, uri muyomba mwiza twubaha kandi watugejeje kuri byinshi, ntitwagenda tutagushimiye, warakoze, Imana iguha umugisha. Famille Ronesi, Famille Ronesi, warakoze cyane ku bwitange bwawe kugira ngo ngere kuri uno munsi. Hari ikiganza cyawe gikomeye kigaragara kandi uri umuvukanyi mwiza. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Famille cadeau ya parrain. Uyu munsi sinari nzi ko aho noca nuko nagira, ariko waravuze ngo dore nkugiye imbere nawe uzankurikire, kandi wataye umwanya wawe, watanze ibyawe. Sinagenda ntagushimiye mu ruhame rw'abantu. Uri umubyeyi mwiza kuba wemeye kuzafatikanya naje muri ubu buzima busha dutangiye. Ndagushimiye, Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Ariko kandi ibi byose kugira ngo bikunde, hariho uwo na propoje. Ndibuka umunsi wa proposal aremera, ntiyaba gusa amasigara cicaro, ariko ukuri kuba impamo. Uwo nta wundi, uwo ni N'uwo bagiye kurwubakana kuri uno munsi. Ndagushimiye, igihe cyose uzotera ijisho aho ngaho uzomenye kuko nagushimiye mu ruhame rw'abantu, kandi warakoze cyane kuko icyo uvuze ugihagararaho ukanagisoza. Ndagushimiye, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Uwo yari Bonere wari gushimira abantu. Nimumfashe mumuhereza amashi menshi cyane. Umuntu ushima burya aba afite umutima wagutse kandi ukwiramwo abantu benshi. Turagushimiye. Sindabona liste yo kwa liste kugira ngo dukomeze. Abafite impano za nazo nibambe hafi. Famille Tito, murashobora kuza hano imbere kugira ngo namwe tubashe kubashimira. Famille Tito bazane n'impano yiwe, mutegure n'impano ya Oncle Gakunzi. Famille Tito, sinogena ntabashimiye, niko umuririmbyi aherutse kuririmba ngo sinogena adashimye, namwe sinogena ntabashimiye. Mwarakoze cyane, muri abavukanyi beza ku mirimo n'inama mwangiriye, dore bingejeje ku munsi nanje nubaka urwanje. Mwarakoze cyane, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Famille ya Oncle Gakunzi, famille ya Oncle Gakunzi bategure n'iya famille Munyakarama. Oncle Gakunzi munategura n'iya famille Munyakarama. Mwarakoze cyane, murabavukanyi beza, ndabashimiye mu ruhame rw'abantu kubyo mwangejejeho, ku nama nziza n'umuco mwiza mwantoje. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi cyane. Famille Munyakarama muzane impano yabo, mutegure na famille Bizimana Eric. Famille Munyakarama, warakoze cyane mubyeyi kuhaba mu bihe byari bigoye, mu bihe byari biruhije, titwogenda tutagushimiye. Warakoze cyane, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Famille Bizimana Eric, famille Mwungura Eric, muzikurikiranye gutyo. Bizimana Eric naze. Mwarenze kuba bakuru bacu ariko mutubera n'ababyeyi, titwogenda tutabashimiye. Mwarakoze, ngo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi ibasubirize aho mwakuye hose, n'umutima mwiza mwanyeretse nanjye sinzahengeshanya kuwubereka. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane. Famille Mwungura Eric, famille Mudagiri yitegure. Uri umuntu mwiza cyane, watubaye hafi, impanuro nyinshi n'ubufatanye bwawe ntitwogenda tutagushimiye mu ruhame rw'abantu. Reka nawe tugushimire kandi Imana yo mu ijuru igusubirize aho wakuye muri bijya byose. Famille Mudagiri, famille Mudagiri munategure na Oncle Birangwa. Famille Mudagiri nibo bahageze, dufashe umwanya wo kubashimira kubyo mwatugejejeho byose, impanuro zanyu, ubufatanye bwanyu nk'umuryango, narababonye kandi narabumvise. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane. Famille Birangwa, famille ngo nibayizane ni nabo bayifata nyine. Famille Birangwa mutegure niya famille Ngirabakunzi. Famille Ngirabakunzi, iyo ni famille Birangwa, nawe nimba atahabaye mutubwira ati warakoze cyane kandi Imana yo mu ijuru iguha umugisha ku mirimo ikomeye wakomeje kutugaragariza, turagushimiye, warakoze cyane. Famille Ngirabakunzi, mutegure n'iya famille Reverien. Famille Ngirabakunzi, murashobora gushika hano mugatora impano. Bahageze. Mwarakoze cyane ku bufatanye bwanyu n'umuco mwiza mwadutoje, tukaba tugeze kuri uno munsi. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Famille Reverien. Bategura Reverien ariko araza. Famille Bagaza, famille Bagaza, muteguriye ka karamu. Mwarakoze cyane bavukanyi, muri abantu beza, mwatugaragarije urukundo. Dore n'uno munsi ntimwaduteranye, turi kumwe, ntitwogenda tutabashimiye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane. Famille Bagaza, namwe nimushike hano imbere. Famille Bagaza, mwarakoze famille kutwitaho, kutwereka urukundo. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Mwarakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ka karamu. Famille Rushungwe nayo mwitegure, iyo ni ya ka karamu ka kanaze kugira ngo tubashe kumushimira. Kaka warakoze ku masengesho, umuco mwiza wadutoje. Uno munsi tubora gushimira mu ruhame rw'abantu ku mirimo ikomeye wakomeje utugaragariza, ntitwogenda tutagushimiye. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Famille Rushungwe, famille yiyumvise ntaze. Famille Bushungwe, yego mwarakoze cyane. Genda ufate kuri iriya gato nyine. Mwarakoze cyane ku bufatanye bwanyu, impanuro zanyu n'umuco mwiza mwadutoje. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi cyane. Murakoze. Mama mkubwa Eva, mama mkubwa Eva, mama mkubwa Eva. Mwarakoze cyane, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Uti twarashimye kandi tuzakomeza tubashimira. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Basaza banje nabo nibaze, famille kado y'abasaza be, basaza be. Uwovukana yovukana namwe. Mwararushe muntoza no kuririmba ntari mbizi, sinogena ntabashimiye, kandi Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Hariho n'abandi bakihaye baza. Abo nibo basaza banje bangiraga inama, bakansengera, bakanifuriza ibi byiza byose. Iyo kado nimuje kuyigabana, igabane na Mbabazi n'uwo murumuna wiwe, uwundi we yari yaronse ama envelope menshi. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Famille Nkomezi, famille Nkomezi. Uti uri umuvukanyi mwiza, watubaye hafi, watugaragarije urukundo rwinshi cyane, nitwogenda tutagushimiye. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane ku neza watweretse n'urukundo utahengeshanya kutwereka. Muramutubwirira ati warakoze, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Binamu Nyahoza, Bina Munyahoza, muzane n'iya Divine. Mwarakoze cyane ku mpanuro ni nziza, umuco mwiza mwatweretse, muranawudutoza. Kuba tugezeho uno munsi harimo ukuboko kwanyu gukomeye, ntitwogenda tutabashimiye. Imana ibaho umugisha. Divine, ubwo Divine ariyizi. Uri mutoya ariko intekerezo ni n'inama ugira abantu zirakomeye, sinogenda ntagushimiye cyane. Warakoze, Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Hariho uwemeye kukwerekera iburyo n'ibumoso, ntabwo wari uzi muri aya mabanga ugiye kujamo. Uwo nta wundi ni marene wanjye, sinagenda ntagushimiye. Warakoze kwitanga, gutanga umwanya wawe n'ibyawe. Reka nawe ngushimire marene wanjye, kuko wambereye inkoramutima kandi no kwemera kumbyara ukangeza kuri uno munsi. Hariho byinshi maze kukwigiraho, sinagenda ntagushimiye, warakoze cyane. Hariho kado ya chef Ubuntu kaze. Uri umubyeyi mwiza kuri uno munsi, tuzi neza kuko dufatikanyije nawe mu byishimo, kuko warabitubwiye. Tureka turinde na kaka nawe araje, hariho n'undi uje na kaka nawe ari hafi. Muri abavukanyi, muri ababyeyi beza, mwadutoje indero nziza itugejeje kuri uno munsi. Titwogenda tutabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ku byiza byose mwadutoje, ku mpanuro nziza. Imana yo mu ijuru ikomeze ibaho umugisha kuri byose. Bonere nawe ati ndashima. Nyina nawe wavuze ngo urashimira Bonere kuva ku ndondo kuri Nyakirango akaza ashaka akaguhitamo. Uno munsi ntiyogenda atagushimiye, kuko hariho abakobwa benshi biyabonye, ariko ahitamwo umwe ari we wewe. Nawe twese tunaniwe, niwe igiseruka ikadusetsa. Mugihe twese tunaniwe, niwe igiseruka ikadusetsa. Mugihe twese tunaniwe, niwe igiseruka ikadusetsa. Mugihe twese tunaniwe, manawe niwe igiseruka ikadusetsa. Ingoma yawe izahoraho, ubwami bwawe buzahoraho, nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira. Nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira. Ingoma yawe izahoraho, ubwami bwawe buzahoraho, nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira. Wowe ubabaye, Yesu arahari, ngwino umusange. Akunezeza wowe ubabaye, Yesu arahari, ngwino umusange akunezeza wowe uhangayitse, Yesu arahari, ngwino umusange akunezeze wowe uhangayitse, Yesu arahari, ngwino umusange akuremera ishimwe wowe ubabaye, Yesu arahari, ngwino umusange. Wowe uhangayitse, Yesu arahari, ngwino umusange akuremera ishimwe wowe ubabaye, Yesu arahari, ngwino umusange akunezeze wowe uhangayitse, ngwino umusange akuremera ishimwe. Ndabwira abo bose baruhijwe n'ibihe, mwakira intasho z'umwami ubakunda, mukomere kuko arabahetse, nta musozi uzabananira. Ndabwira abo bose baruhijwe n'ibihe, mwakira intasho z'umwami ubakunda, mukomere kuko arabahetse, nta musozi uzabananira. Ndabwira abo bose baruhijwe n'ibihe, mwakira intasho z'umwami ubakunda, mukomere kuko arabahetse, nta musozi uzabananira. Ndabwira abo bose baruhijwe n'ibihe, mwakira intasho z'umwami ubakunda, mukomere kuko arabahetse, nta musozi uzabananira. Baruhijwe n'ibihe, mwakira intasho z'umwami ubakunda, mukomere kuko arabahetse, nta musozi uzabananira. Nta musozi uzabananira. Nta musozi uzabananira. Ndabwira abo bose baruhijwe n'ibihe, mwakira intasho z'umwami ubakunda, mukomere kuko arabahetse, nta musozi uzabananira. Ingoma yawe izahoraho, ubwami bwawe buzahoraho. Nzira nanjye zibe mu mahema yawe ibihe bidashira, nanjye zibe mu mahema yawe ibihe. Ingoma yawe izahoraho, ubwami bwawe buzahoraho, nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira, nanjye nzibe.